tumalie rubyalo. Tumalie rubyalo. Hallelujah. Nabaje muri inkujyo barashaka gusana abo hanze bari muri urwo ruzi. Abari bageze mu nkujye barimo barakura mu kirenge. Bashaka kujya muri urwo ruzi. Mani dufashe. Mani tugirire neza. Avuga ati umuhungu buse mujye mu mujugunya mu ruzi. Kobwa mu murekareho. Ariko abandi bajugunya mu ruzi. Nari ngize ngo babwire ngo uruzi rutumariye urubyaro. Isi tumariye aba. Gitangaza kandi kibabaje giteye ubwoba. Birababaje kubana n'umuntu wo mu nzu y'Imana ari gushaka gusa n'isi. Kambara nk'isi. Ari tarimo iri hanze ivuga ngo runaka ngo n'isi igenda. Ajya muyumva. Ngo runaka ngo n'isi igenda. None naho mu nzu y'Imana barashaka gusa n'isi. Ariko nta mugayo barayongobejwe. Harayongobejwe. Barashaka gusa n'isi, barakora nk'isi, barasambana nk'abisi, bariba nk'abisi, bafite amanyanga nk'abisi, bari kugereka ingo ku zindi nk'abisi. Ayiwe! Waraturwaniriye aho turara naho tutabona, waturinza ninjoro turinda ku manywa, waturinza dushyizweyo, uradukomangura dukangura, twagiye tubona ineza yawe, twagiye tubona urukundo rwawe. Imana ihimbazwe, izina ry'Imana nirishyirwe hejuru. Haleluya, haleluya, warinze itorero, warinze abakwiringiye, warinze abatarakumenya, kugira ngo bakumenye, wakoze ibikomeye, icyubahiro n'ikibi cyawe, kuba turiho ni wowe, kuba tuvuga ni wowe, kuba tugenda ni wowe, waturindiye mu mamodoka, waturindiye ku mamoto, waturindiye ku magare, waturindiye mu birara mu ndege, waturinze tugenda n'amaguru. Ya Imana ishimwe. Imana ihimbazwe, izo ni imbaraga zawe, ntabwo ari imbaraga z'umuntu, ntabwanjye nta buhanga, ahubwo byakozwe nawe. Turagushimiye, itorero riragushimiye, abakristo baragushimiye. Yo, ushimwe Yesu, ushimwe. Uhimbazwe, uhimbazwe Yesu. Hari abifuje kubaho, ariko uyu mwanya ntibahari, kuko turiho n'ubuntu bwawe. Turagushimiye, icyubahiro n'ikibi cyawe, izina ryawe ririmbazwe. Yo, Imana ishimwe. Dawidi yabivuze neza, aravuga ngo nibutse iminsi ya kera, nkuramburiye amaboko, natwe tukuramburiye amaboko, tugukomeye amashyi, tukuvugirije impundu, icyubahiro n'ikibi cyawe, kuba turi hano ni wowe, kuba tugiye kumva ijambo ni wowe, izo mpundu ni izawe, aya mashyi ni ayawe, icyubahiro ni icyawe. Oh, haleluya! Haleluya, haleluya, urakoze Yesu, turagushimiye, tubisenze twizeye Imana Data, n'umwana n'umwuka wera, ame, ame, ame. Imana, guha umugisha, noneho tugiye ku meza, tugiye kurya, ifunguro ritunga ubugingo, bon appétit, Imana guha umugisha. Dufate biya zacu, dusome ijambo ry'Imana. Turasoma igitabo cy'umuhanuzi Yesaya ibice bitanu. Duhindure dusome n'igitabo cy'umuhanuzi Ezekiyeli ibice 14. Turasoreza mu ibaruwa ya Yohana ya mbere. Yesaya ibice bitanu, turahera ku murongo wa mbere kuri paji ya 664 mu isezerano rya kera. Reka dusome twihuse 6:6-4. Iyo ni paji mvuga ibice bitanu, turahera ku murongo wa mbere. Yesaya ibice bitanu duhere ku murongo wa mbere, ni paji ya 664 mu isezerano rya kera. Reka dusome.
Reka ndirimbire umukunzi wanjye indirimbo y'uruzabibu rwe. Umukunzi wanjye yari afite urutoki rw'uruzabibu ku musozi urumbuka. Ararutabirira, arurimbura amabuye, aruteramo insina y'umuzabibu y'ubwoko bwiza cyane, arwubakamo inzu y'amatafari ndende, acukuramo n'urwina. Nuko yiringira ko ruzera inzabibu ariko rwera indibu. Yemwe baturage b'i Yerusalemu mwe, namwe bagabo b'i Buyuda, nimudukize jyewe n'uruzabibu rwanjye. Ikintu nari nkwiye gukorera uruzabibu rwanjye nasize ni ikihe? Ko nari niringiye ko ruzaba ruzera inzabibu, ni iki cyatumye rwera indibu? None reka mbabwire ibyo ngiye gukorera uruzabibu rwanjye. Nzasenya uruzitiro rwago maze rwonwe rwose, senge n'inkike zarwo runyukanyukwe, kandi nzarurimbura. Ruzicirwa, ruzahingirwa, ahubwo ruzameramo imifatangwe n'amahwa, kandi nzategeka ibicu bye kugushamo imvura. Kuko urutoki rw'Uwiteka nyiringabo ari inzu ya Isirayeli, n'Abayuda n'insina yishimiraga. Yabiringiragamo imanza zitabera ariko abasangamo kurenganya, yabiringiragamo gukiranuka ariko abasangamo umuborogo. Ubwo ngo Imana idufashe. Dusome igitabo cy'umuhanuzi Ezekiyeli. Ezekiyeli ibice 14. Ezekiyeli 14, kadusome turahera ku murongo wa 12. 784 mu isezerano rya kera n'ubundi. 14 duhere ku murongo wa 12. Maze ijambo ry'Uwiteka rinzaho riti, mwana w'umuntu, igihugu n'ikinkorere cyaha kigacumura, nanjye nkakiramburaho ukuboko kwanjye, nkakuraho urwishingikirizo rw'umutsima, maze nkagiteza inzara, ngatsembaho abantu n'amatungo, naho cyaba kirimo aba bantu batatu, Nowa, Danyeli na Yobu, gukiranuka kwabo kwakiza ubwabo bugingo gusa. Niko Umwami Uwiteka avuga. Amen. Soreze mu ibaruwa ya Yohana, ibaruwa ya mbere ya Yohana ibice 3 ku murongo wa 7. Rwandiko rwa mbere rwa Yohana ibice 3 ku murongo wa 7 haravuze ngo, bana bato, ntihakagire ubayobya. Ukiranuka ni we mukiranutsi nk'uko uwo ari umukiranutsi. Amen. Mana, nanjye ndaguhimbaje kandi gutaba igitambo cy'ishimwe. Uri Data wa twese mu izuru, amahoro yacu uri imbaraga zacu, uri ubugingo bwacu, uri ibyirato by'abera izina ryawe nirihabwa icyubahiro. Utwemereye guterana uku nguku Umwami Imana yacu. Muririmbye niwe wavuze ngo, Mana yanjye komeza ujye ufasha ngo utarambire nteze icyo umbwira. Avuga ngo, kandi ni unakimbwira mpe guhora nizeye ijambo uvuganye nanjye. Urakoze mukozi w'umuhanga. Bwoko bwawe turagandagaje, dushaka kumva icyo uvugana natwe. Dusabye imitima ikingutse kugira ngo ijambo ryawe ibone icyicaro muri twebwe, kandi rikora umurimo waritumye, kubera ko ritazagaruka ridashoje icyo waritumye. Zina ugenda rihabwa icyubahiro. Dukomeje kunaniza imbaraga zose z'umwijima mu izina rya Yesu Kristo, duhamagaye imbaraga z'Imana, utatubwira bw'Imana bubane natwe. Urakoze cyubahiro. Ngira isobanurira ijambo usumba jyewe umwana w'umuntu. Sinarivuga nkawe nyiraryo, warihumetse, warivuze, waryandikishije. Iyo mpamvu nkeneye ku Mwuka Wera ambashisha rwose. Urakoze, ndagushimiye cyubahiro. Nikoze ibi byawe mu izina rya Yesu. Amen. Dushimiye Imana, Data wa twese, Mana umugenga w'ibihe, wowe watwemereye akadukingurira amarembo, akemera ko duterana. Nari mvuze ngo akemera ko duterana. Haleluya! Hari igihe tutabihaga agaciro, hari igihe twabonaga ari itegeko, twabona ko ari ibisanzwe, ariko hashimwe Yesu, twemereye guterana. Yesu ashimwe cyane. Dushimiye itorero, baduhaye ikaze, bakatwemerera, bakaturarika ngo tuze kubana namwe. Imana ibishimirwe. Hanyuma nagize umugisha, nabonye abavandimwe, nabonye bene Data, iyo ndi hano mba numva ndi iwacu. Imana ibishimirwe. Imana ishimwe. Nabonye Mzee Celeste Masentre, n'umuvandimwe, kandi Imana yakoze ibikomeye kuba gihumeka, ni igitangaza gikomeye. Imana ishimwe. Nababonye ba Polineri, Imana ibahe umugisha. Nababonye ba Maidaspe, abantu b'iwacu Nyamata, nababonye Imana ibahe umugisha. Nabonye Presidente wa Korali Oziana, na hano ndi inshuti ya Korali Oziana, nabonye benshi muri Oziana. Imana ibahe umugisha natwe.
Yesu ashimwe cyane. Hanyuma ndi umubyeyi ukuze nk'uko mubibona, afite abana, afite abakwe n'abakazana, afite abuzukuru, ndabishimira Imana. Ndi umukristo rero, nteranira Kabuga Ville, mpamaze igihe kitari kinini cyane, ni umwaka n'amezi yandi makeya, ubundi nari nturutse Nyamata, niyo mpamvu mubise mvuga abantu b'Inyamata benshi. Yesu ashimwe cyane. Hanyuma dushima Imana, mutware yaratashye, si igihe kinini yatashye, kuva mu 2002 yasigiye abana. Ndashimira Imana rero ko Imana ikibarinze. Yesu ashimwe cyane. Twabonye abakozi b'Imana bari kwiwacu Nyamata, nabonye Papa Beni, bari muho umugisha, nabonye Pastor Charles, nabo bajya badusura iwacu ikabuga, Imana ibaho umugisha. Yesu ashimwe cyane. Hanyuma tudatinze turagira ngo tuganire ijambo ry'Imana akanya gato, nk'uko Mwuka Wera ari butubafishije. Nta bishashya tuzanye, nta bitangaza tuzanye, ahubwo tuzanye ijambo ry'Imana musanzwe mufite. Yesu ashimwe cyane. Dusomye ijambo ry'Imana aho duhereye n'umuhanuzi Yesaya, avuga mu bintu bisa n'igisigo cyangwa se indirimbo, aririmba indirimbo mu cyimbo cy'Imana, aravuga ngo reka ndirimbire umukunzi wanjye. Ndirimbe doke yari afite amaganya, ababazwa n'ibintu biriho, ababazwa n'ibintu birimo birakorwa. Imana yari ifite umubabaro nk'uwo Imana ifite muri iki gihe cya none. Aravuga ngo umukunzi wanjye yari afite uruzabibu, hanyuma ubwo ruzabibu ntiyapfuye kurutera, biravuga ngo ararutabirira, araruucukurira, akuramo amahwa, akuramo indi mizi yindi, ayikuramo, arangije murimo uhinga neza, arangije atoranya imbuto, ntabwo yapfuye gushyiramo imbuto abonye, yaratoranije. Yesu ashimwe cyane. Hanyuma amaze gutoranya iyo mbuto, araza ayitera aho hantu ngo acukura urwina, ararufumbira, aterekamo iyo mbuto nziza y'uruzabibu, arangije ategereza ko rizera imbuto nziza, ngo ariko atungurwa n'uko rweza indibu, arababara. Imana idufashe. Imana irababara. N'uyu munsi nagira ngo mbatangarize ko Imana ibabaye. Imana ifite agahinda, Imana ifite agahinda gakomeye, Imana ifite agahinda. Barari ivuye hano, bararimbye, baririmba neza Imana ibaha umugisha, bavuga imirimo Imana yakoze. Ni ukuri Imana nta rubanza ifite kuri twe, ahubwo ni twe dufite urubanza imbere y'Imana, kuko icyo yari gukora cyose yaragikoze, cyari kudukorera kidukoreye. Mwene Data ashimye Imana, avuga ukuntu Yesu yamuhinduriye, avuga ukuntu yajyaga guterekera, ariko Yesu yarahamukuye. Aha iyo tuvuze ibintu Imana yakoze twitera hejuru, kandi twese uko tungana hari imirimo ikomeye Imana yakoze. Yesu ashimwe cyane. Hari imirimo ikomeye Imana yakoze, hari imirimo ikomeye yakoreye Abanyarwanda by'umwihariko, hari imirimo ikomeye, hari imirimo ikomeye yakoze. Ariko nubwo yakoze iyo mirimo, Imana ifite agahinda. Nubwo yakoze iyo mirimo ingana ityo, tukaba dusa dutya, tukaba tumeza, tugeze aho tugeze, tukaba twicaye aho turi, tukaba ukuri n'ukundi. Imana irababaye, iri kwicuza. Imana imaze iminsi yicuza. Imana imaze igihe ihura n'ibyago. Banyarwanda ngo twahuye n'ibyago turacyanahura nabyo, ariko Imana nayo imaze iminsi ihura n'ibyago. Yahuye n'ibyago mu gihe cya Nowa. Imana igira agahinda, irababara. Ibura n'uwiganyira, Imana irababara, gira agahinda, irababara, ibura uwibwira. Ariko igize umugisha, ibona umugabo witwa Nowa, iramuganyira, imubwira umubabaro wayo. Mu isi yose ya cyano, yabonyemo Nowa wenyine, ntabwo ari muri palasi, ntabwo ari mu itorero runaka. Mu isi yose, ngo abantu bari babi, ngo bibwiraga nabi, ngo gukora kwabo kwari kubi, imitekerereze yabo yari mibi gusa. Imana irababara, ngo bari abanyarugomo ruteye ubwoba, kandi bari abantu bibigatanya banini bateye ubwoba. Yafataga umuntu, yafata mu ijosi, amaraso agaturuka mu kanwa no mu mazuru no mu matwi no mu maso, ahantu hose hari umwe kajugunya hari intu. Bakora ibyaha kugeza ubwo Imana yaremye umuntu ikamureba mu ishusho yayo. Imana irababara, yicuza icyatumye irema umuntu, iricuza. Imana igira amarangamutima nk'ay'umuntu.
maranga mutima igira harimo no kwicuza kandi iricuza ibura nuwibwira buri muntu iganyira mu cyo ndavuga ngo nuko yagi buru yagira iburu iganyira igize umugisha ibona umugabo umwe witwa no namubwiye ngo nowe herezo ry'ibifite ibibiri byose ije mu maso yawe bango ngiye gutsembaho ibintu byose naremye kandi nyirayo bayazana n'umuntu nagira ngo mbatangarize ko nuba imana irababaye rikwicuza icyatumyira mu muntu kandi umuntu ntizamutsemba wenyine azagera n'ibyo yaremye cyane ko iby'imana yaremye byose mubona yari yarabiremeye ikiremwamuntu narabatangaye muzi kuko yaremye inka ariko ikiri kugeza uyu munsi uko imana yaremye impyisi niko ikiri ko imana yaremye ingurube ariko ikiri tagiye ko yahaga ingurube n'uyu munsi ingurube yanituza izira racyayubaha kere nuko imbaba niko ikimenyimenyi uzasome mu itangiriro Nowa amaze kubaza inkuge bibiri avuga ngo Nowa imana amubwiye ngo injira mu nkuge hanyuma n'ibyo n'izo nyamaswa izizira ebyiri n'izitazira zirindwi zose zitwara karasisi shanta zikora karasisi zinjira mu nkuge zinjiramo nta nkoni nta kingora kubitanguje zose zasanze uzasome zisanga Nowa mu nkuge zose kandi ahari ebyiri ntabwo hagiye zirindwi hagiye ebyiri nahagombaga kujya zirindwi ntabwo hagiye eshatu hagiye zirindwi zinjira mu nkuge Imana idufashe bwira Nowa ngo Nowa herezo ry'ibifite ibintu byose ije mu maso yanjye ngiye gutsemba umuntu naremye n'ibyo naremye byose ngiye kubitsemba bambwira ngo none Nowa bazi inkuge ni igitangaza Nowa yaranejeje niba hari umuntu uri kunezeza nkumva bana we Nowa ari kunezeza umuntu wakiranuse isengero zidahari none abantu ngo baguye ngo isengero bazikinze ntabwo wari uriho ntabwo wari wibereyeho Nowa yakiranuse nta rusengero akiranuka nta pasitoro akiranuka korari shalom idahari akiranuka nta hoziyana arakiranuka nta muvugabutumwa nta konseri arakiranuka nta byuma arakiranuka nta mavuna akiranuka ntabo basengana umusaza twarasenganye igihe kinini cyane Nowa yakiranuse nta muntu bafatanyije arakiranuka Imana ije igira amahirwe ibira mubonye imuganyira amaganya yayo irangije avuga ati bazi nkuge naratangaye Imana imaze kumubwira ibipimo Imana irigendera mara imyaka 120 itaragaruka Nowa agikora iby'Imana yamubwiye haleluya Nowa agikora iby'Imana yamubwiye 120 hagati aho habayemo ibintu byinshi hari abantu bamusanze bati muzeburi akora iki ati nimo ndabazi nkujya ati bimeze gute ati Imana yarambwiye ngo imvura izagwa bamwe bakamufasha abandi bati yasaza abandi iyo myaka 120 yari irimo byinshi none ngo isengero ngo bazikinze ngo barokore barara mu kabari ntiyarari ntaho yarari ntaho yarari irihira kuri akarido bintu bigiye kwicangura bintu bigiye kwicangura bigiye kwicayura bigiye kwicayura igufwa rigiye gusanga iryaryo muhumure irasanga iryaryo Yesu ashimwe cyane hari mbabwiye ko Imana imaze iminsi igira ibyago Nowa amaze kwinjira mu nkuge ntabwo ndibubabwire sindi bubitinde mubizi kundusha mwarabibwirije abandi mwarabibwirijwe murabizi mwarabyisomeye hanyuma bamaze kwinjira mu nkuge ariko naratangaye badi hari uko navuga butumwa tugira defi imwe ngo twabwirije ntiyagira abahaguruka ngo bihane ubwo ngo ntabwo tuba twabwirije Nowa yabwirije imyaka 120 ahakijijwe abantu barindwi bo mu rugo rwe nukuri kose bari barindwi parno barindwi nawe wamuna 120 maze iminsi mbwira abantu ngo ntabwo Imana iri gukorera ku bwinshi bw'abantu cyane ko n'ubundi bibiri avuga ngo satoranye intama mu ihene ngo intama zijya iburyo ngo maze ihene ngo zijya ibumoso kuva mvuka kugeza uyu munsi nasanze umubare w'intama uhora uba mukeye none murashaka ikivunge cya hehe none se ntimwumvise uyu mugabo nawe abaye umwe mu isi yose umwe hanyuma abwiriza abandi bo mu rugo rwe barindwi babaye umunani ntibyabujije ko ari imburisi ya kwano none ubu hari inyigisho zaje ngo ntabwo Imana ngo yatsemba abantu yaremye muri ya mbere isi ntabwo ari iya mbere
habwo ari ya mbere mana idufashe somye ijambo ry'imana asanga amakuru mu gitabo cya Esteri asanga amakuru y'umugabo witwa Hamani wagiye gutanga amakuru ku mugabo Ahasuwerusi ku mwami ahubwo ngo hari ubwoko buke bwatataniye muri iki ubu bwoko buhora ari buke haleluya uhora ari buke ntuzashaka ubwishi uhora ari buke ubwoko buhora ari buke Yesu ashimwe avuga ngo ubu bwoko amategeko yabo ntahura na yacu bahora batugora ibyacu ntabwo babyemeye uhora ari buke ariko ubwo buke burashinganye Yesu ashimwe cyane kandi Imana bahozaho umutima nubwo abantu bahemutse nubwo abantu bandavuye nubwo abantu bakoze ibyangwa n'amaso y'Uwiteka bakaba bakabije iby'ubugoryi ariko ubu bwoko muhumure burahari mugabo umwe yigeze kuvangirwa yitwa Eliya arebye abona barashize avuga ati karabaye barashize nijye usigaye genye aravuga ati humura Eliya hari uduhumbi 7 nazigamye haleluya najya ngo mbabwire ngo 7 turahari nubwo mubona bisabije Shabari nasomye igitabo cya Hosea 18:8 bavuga ngo Isirayeli yarayongobejwe ngo none ngo hari hagati y'abanyamahanga ngo y'amahanga ngo ameze nk'ikibindi kigabana bose Isirayeli yarayongobejwe ntabwo mubyumvise narimvuze ngo Isirayeli yarayongobejwe imvano yihe ngo nuko yivanze n'ayandi mahanga hanyuma ngo mumaremo imbaraga ngo asigara ngo yaremeze imbizi rutaruta ngo kandi nta makuru yamenye nyuma yaho ngo yarayongobejwe mahanga aramuyongobeje ngo maze asigara ameze nk'ikibindi kigawa na bose ariko Isirayeli we urambabaje muri iyi minsi ikibindi kigawa na bose ukigeze wese arashota ngo kubera ko ikibindi kiri kugawa na bose umuntu wese agifite ijambo ariko witeka azakigaruka reka ibintu bicayuke cy'ikibindi azakigarukaho azakigaruka kandi azakibumba uko ashaka imana ibishimirwe Yesu ashimwe cyane arimbabwiye ngo imana imaze iminsi igira umubabaro mu gihe cya Nowa hanyuma Nowa amaze kwinjiramo nk'uge n'ibyo yaremye arangije yohereza imvura azibura amasoko yasi no hejuru ryo murabizi hanyuma abantu barashira Nowa arokokana na ba bantu biwe 7 na za nyamaswa murabizi hanyuma baragwira imana iramubwira ngo sindi bubitindeho nyagira icyigisho cyabyo ubwabyo abwira uko imana yabwiye Nowa tubazi nk'uge ushyiraho inzu yo hasi niyo hagati niyo hejuru hanyuma ushyiramo ibyo kurya hanyuma uzashyira idirishya hejuru hanyuma n'uyisoza uzashyire n'umuryango mu rubavu ufite icyigisho cyabyo murabizi hanyuma n'uwabigenza atyo inyamaswa zinjiramo n'ibizitunga bijyamo igitangaza impyisi zijyamo 2 ingurube zijyamo 2 injangwe hajyamo 2 ruziramire rujyamo n'ibindi bikoko nawe uzi n'imbogo n'iki byose hanyuma ntabwo yigeze mubwira ngo ashyiremo tuwarete nta tuwarete yari irimo bivuga ngo uwo mwuka wari uri muri iyo nkuge nawe ukurure kuri uwo mwuka wari urimo ariko nubwo uwo mwuka wari urimo hari itegeko ko atagomba gusohoka mu nkuge kandi nuri mu nkuge atagomba gusohoka kuko iyo ari gusohoka umwuzure wari hanze warushaga uwo munuko uri muri iyo nkuge ububi ntabwo mubyumvise uyu munsi niko bimeze unkuge harimo umunuko harimo umwuka utari mwiza unkuge harimo urusaku harimo inyamaswa zisakuza harimo ibiziramire harimo ingurube harimo ingona kandi igitangaza muzi uko ingona yagiye mu nkuge ntipfe kandi ubundi ivuye mu mazi irapfa ariko ntabwo yapfuye ntabwo mugakiza abapfa Yesu ashimwe cyane urwo rusaku rwarimo rwari ruteye ubwoba uwo munuko wari urimo waruteye ubwoba ariko itegeko nawe yagomba kuba hehe mu nkuge Imana idufashe ibyo ni bibiri kwabyo Imana nawe mbabwiye ko imaze iminsi igira ibyago nyuma yo kurokora Nowa nabo bari kumwe bo mu nzu ye isi yose imarwa n'amazi Imana idufashe Nowa asohotse imuha umugisha ati ngaho genda wororokera imubwira ko bazi kuri isi amaze kuzukuruza umwuzukuru ati no nta mpamvu yo gukwira isi muze twiyubakira umunara nta mpamvu yo gutatana muze twiyubakira umunara tuzamuke tugere twubake izina twubake izina tuzamuke tugere hejuru dusange imana imana idufashe abako
bakoze iki babanyuranyije n'ubushake bw'Imana nahoze soma kare niba soma ubusobanuro bw'ibyaha bw'icyaha icyo ari cyo nakuyemo ibintu bibiri nubwo biri mu magambo atanu harimo gukora icyo Imana yakubujije no kudakora icyo Imana yagutegetse ibyo bintu bisobanura bikombiniye hamwe bikaba ari ubwigomeke cyangwa se ubugome Imana idufashe Imana ati mugende mukwirisi ni muri aho datoya uze twiyubakire umunara muremure nta mpamvu yo gutatana twiyubakire tugere hejuru twiyubakire izina tuzamuke uyu munsi abantu bashaka kwiyubakira izina kandi bararyubatse bandi baryubatse mu byaha bararyubatse we bararyubatse bararyubatse mu manyanga bararyubatse mu buriganya bararyubatse mu busambanyi bararyubatse ariko nubwo baryubatse Imana irahari Imana idufashe Imana itugirire neza wa mwuka wa nimurodi n'uyu munsi urahari aho ijambo ry'Imana rivuga ngo umugore akwiye umugabo azasiga se na nyina abane n'umugore babane ubuziraherezo none ntabwo hari ukubana n'umugore n'umugabo ahubwo barahinda avuga ati no umugabo agomba kubana n'undi mugabo hanyuma n'umugore abane n'umwuka wa nimurodi ukizenguruka isi Imana idufashe Imana itugirire neza ubwo mubona ibiriho bifite inkomoko bantu bababasha Imana Imana irabirebire ibyo nimurode arimo barubaka bari bafite ubushobozi nari iki gihe bari bafite barubaka ubushobozi ngo ururimi rwari rumwe barazamuka ariko Imana iravuga ati babyubaka ariko nzabisenya tangazo n'ubu ngubu irahari izabisenya aya nibyo iri kunyeganyaza ndi kubona muhumuri izabisenya ikintu cyose kitubatswe n'Uwiteka zagisenya Imana idufashe navuga ati nimurodi we nanjye ndabishenya Imana irabise arakomeza agira ngo hari abantu bazayubaha igihe kiragera Imana igeze igihe ibona Aburahamu Aburahamu abishuti y'Imana amenya Imana murabizi muha umugisha muha amasezerano murabizi igihe kiragera imugira ubwoko nk'uko yabivuze Imana idufashe kandi tugirire neza hanyuma igihe kigeze Aburahamu arabyera ko Imana yamubwiye cyaraba abahungu murabizi bya mu Isaka Isaka akomokaho ya miryango cumi n'ibiri nabo murabizi ko Aburahamu ubwo yari ku gitambo yaje kugeza igihe kukirengarenga kizo biravuga ngo arasinzira Imana iramubwira ati rero ugikoze ibi ngibi zana ubwoko bwayo kujya mu mahanga ubwoko bwayo buzajya mu mahanga kandi buzakoreshwa uburetwa ibintu ejo bundi nabitekerejeho ndatanga abanga ubwoko bwawe buzajya mu mahanga buzamara imyaka 400 buzakoreshwa uburetwa bukomeye abanga ariko iryo shyanga rizabakoresha uburetwa nzariciraho iteka mujye mwitondera ubwoko bw'Imana hari ibintu mudakwiye kwinjiramo mubirebe mubirekeraho amubwiye ngo iryo shyanga rizabakoresha uburetwa nzariciraho iteka igihe kiragera Yosefu aravuka igihe kiragera ararota igihe kiragera baramugurisha igihe kiragera agira mu Egiputa igihe kiragera bakuru be bamusangayo ntabwo mbitindayo igihe kiragera babaho baragwira babisanga ari nini Farawo ari uriho ababonye avuga ati ubu bwoko bumakabuje kuba bwinshi none bazadutwara igihugu ngo babigire inama avuga ati muze tubakoreshe uburetwa agira ngo mbatangarize ngo isi y'umwijima yatwigiye inama ubwo mutabizi ibi ni abantu bari kubona bakavuza induru bakagira ngo nibyina hari ahantu biba byakomotse bagati muze noneho tubagire umuhungu wese uzavuka mujye mumwica mukobwa uvutse mumureke abaho Imana ikorera muri Shifura na Puwa Imana ibahe umugisha bagira ngo nkubwire ngo kubwo umugambi w'Imana Imana ifite abantu yabitse ahantu zagenda izana umwe kubwa umugambi wa haleluya ababyaza babiri Shifura na Puwa birengagiza itegeko ry'umwami barakora abantu kubwa umugambi w'Imana Yesu ashimwe cyane namirongera atera ati no bigenze bite mwa ababyaza bako tukibona abahera mu burayo bakita hano nibitse bigenda bite bavuga ati si abantu nk'abandi mubwiye ngo si abantu nk'abandi narimbuze ngo abakiranutsi si abantu nk'abandi Sabantu nk'abandi
nubwo hari igihe bashatse kumera nk'abantu bavuga ati mutwimikira umwami tumere nk'abantu ariko ubundi si abantu nk'aba avuga ati ntabwo bameze nk'abanyegiputa iyo baramutswe gusa bajya kugera ku ibyariro bamaze kubyara avuga ati mbo nubwo bimeze bityo noneho rero abavuka mujye mubaroha mu ruzi muzi uruzi rutuma ariyo abana nta makuru mufite uruzi rumaze aba tumariye urubyaro nabaje muri inkuge barashaka gusa n'abo hanze bari muri urwo ruzi nabari bageze mu nkuge barimo barakuramo ikirenge bashaka kujya muri urwo ruzi nani dufashe nani tugirire neza avuga ati umuhungu buse mujye mumujugunya mu ruzi kobwa mumurekareho ariko abandi bajugunye mu ruzi nari ngize ngo mbabwire ngo uruzi rutumariye urubyaro isi tumariye gitangaza kandi kibabaje giteye ubwoba birababaje kubana n'umuntu wo mu nzu y'imana ari gushaka gusa n'isi kambara nk'isi hari itarimo iri hanze ivuga ngo runaka ngo n'isi igenda ujya muyumva ngo runaka ngo n'isi igenda none n'abo mu nzu y'imana barashaka gusa n'isi ariko nta mugayo barayongobejwe barashaka gusa n'isi barakora nk'isi barasambana nk'ab'isi bariba nk'ab'isi bafite amanyanga nk'ab'isi bari kugereka ingo ku zindi nk'ab'isi ayiwe ntanirengere abitore ntanibarengere ubwoko bwari buteje ikibazo burakomeza bubaho bakoresha uburetwa bwinshi ariko imana ikoresha umugabo Mose warerewe kwa farawo mo imbere kubwo umugambi w'imana ifite abantu yesu ashimwa cyane abizi ukuntu yafunze aragenda agiye ngiye imidiyani igihe kiragera imana amubwira ati numvise gutaka k'ubwoko bwawe ntabwo ijya ibukuraho amaso burundu ihora yinginga ihora itegereje ngo niyo igambiriye kurimbura yesu atega amaboko akavuga ati data we ahari runaka nawe yakizwa buretse dawe buretse hamba uturiho ni ku bwa yesu impamvu isi itarubama ni ku bwa yesu impamvu isi itaramirwa n'umwuzure ni ku bwa yesu impamvu itarayitwika ni ku bwa yesu imana idufashe kandi tugirire neza hanyuma bakura mu egiputa irabazana mu bintu bitangaje ahubwo ati nzabajyana mu gihugu nabasezeranije hanyuma igihugu cy'amata n'ubuki imana imaze kubivuga iraza ibibwira mose aragenda aribabwira ntibamwumva kubera uburetwa bakoreshwaga na farawo hanyuma ariko icyo imana yavuze iba yakibuze rangije igihe kiragera farawo abyumvise abakoresha uburetwa bukaze buzi impamvu uburetwa bukaze muri iyi minsi ni uko ubwoko bugiye gutaha haleluya buzi impamvu uburetwa bukajije ni uko ubwoko bw'imana bugiye gutaha baravuga ati reka ndebe abandi nasigarana nabo hanyuma igihe kigeze ikabya uburetwa ariko ntibyabuze icyo imana yasezeranije 330 iheze irabacyura mose abajya imbere imana irabayobora ibambutse inyanja itukura imana ishimwe bakurayo binangiye kandi imana yakunangiye umutima nta wuntu wamunangurura burya narabibonye hanyuma barambuka bamaze kwambuka mu mirimo myinshi murabizi ntabwo mbitindaho n'icyabyo cyigisho bamaze kugera hakurya mubari urimbuka wari utaruzura farango yikanguye bamaze gushyingura ifura yikanguye baramubwira bati ba bagabo bagiye b'abisirayeli bagiye bwa bwoko bwagiye yesu ashimwe cyane hanyuma ngo barabakurikira iyo usomye kubara 33 uhereye ku murongo wa 3 avuga ngo bahagurukira amasesi bashinze amajosi basiga imfura zabo basiga bahamba imfura zabo bagenda bashinze amajosi yesu ashimwe cyane baragenda ariko bibagirwa ibyo imana yavuze bibagirwa imirimo babonye ukuntu imana ibakujemo bakakomeye bageze hakurya umubare uruzura ari uko ingabo zari kuzuza umubare wagombaga kurimbuka farawo avuga ati bariya nimubakurikire ngo amagare n'ingabo za farawo baraza no ku nyanja imana yambutse ubwoko bwa isirayeli abandi nabo barabakurikira bose bararengerwa buryo umubare wari wuzuye abanyegiputa bagombaga kurimbuka baba baruzuye
hanyuma Mose ngo abibonye amaze kwambuka arebye ikibaye ngo araturika araseka. Haleluya. Mose ngo araseka ngo araseka igitwenge cy'urumenesha. Miriam nawe ngo abyumve mushiki we wajya munsi y'igiti cy'ubuhanzi arahanga ako kanya kandi ahita yisohora abangwa nimuhimbaze Uwiteka kuko aresheje bitangaje abangwa ifarashi n'uyihese bose Yesu ashimwa cyane. Ibabibonesha amaso yabo barakomeza bageze mu butayu. Ngeze mu butayu Imana ibatungira ibagaburira ibyo kurya byatekewe mu ijuru. Barakomeza ariko bageze imbere hari ikintu cyari cyakozwe kidasanzwe kandi n'ubu kituzengereje. Bibiliya ivuga ngo Abisirayeli bahagurukanye ngo n'ikivange cy'abanyamahanga menshi. Ikivange cy'abanyamahanga menshi. Muzi icyo cyari gishinzwe? Cyari gishinzwe gukumbuza Abisirayeli Egiputa. Nta kindi icyo kivange cyari kimaze muri ubwo bwoko bwa Isirayeli. Bari kugira ngo bakumbuze Isirayeli Egiputa n'uyu munsi. Yahari ibintu bitango. Ngo runaka ngo arakora ibintu ni ikivange. Nimukaruhanye. Ni ikivange cy'abanyamahanga menshi cyavuye mu Egiputa. Kiraza kiri hano, naha kirahagera, nahariya kirahicara, naha kirahari, nahariya kirahari. Ni ikivange cy'abanyamahanga menshi. Bagiraga mbere bati dukumbuye amadegede na tungurusumu. Abisirayeli bati natwe dukumbuye amadegede na tungurusumu. Bagira mbere batareka Imana itwice tukicaye ku nkoro z'inyama. Isirayeli ati natwe iyo dupfa tukicaye nicyo kiva. Bibiliya sivuga ngo iki, ntivuga ngo ni batanu kuri batanu. Ni batanu b'abanyabwenge na batanu b'abapfu. Bose bari hamwe barimo barajya. Harimo abashinzwe ugukumbuza aho wavuye. Harimo abashinzwe kukubwira ngo ukebe ukurebe ibyo wasize. Barahari. Imana idufashe. Imana igenda irebe ibyo barimo we. Batangira kwivoma bati Uwiteka yadukuriye iki mu Egiputa reka tugapfirayo. Mu Egiputa nta mva zari zihari. Bati Mose batuzaniye iki bagenda bivovota. Mwivovota wamwishe Imana ikabarimbura. Igenda ibica. Bagira mu nzira bakivovota. Bakivovota ikabibabonye uburyo bagera mu nzira ariko mana we abandi bo bakabonye ububasha ndabyibuka bamareka ibyo babakoreye mu nzira ngo bagende babica umugenda ariko bamareka we utumereye nabi kwe genda ibica umugenda basigaye mu nzira igenda ibica basigaye bakoze ikabica genda ibica Imana irabira avuga ati ariko ati nzakuraho kwibuka kwa bamareka Imana idufashe irabatwarira abagaburira irabatwara muraho muraririmba ngo ni ukuri yarabikoze nta kitakoze yarakugaburiye yaratwambitse mfubyi yaraziraze zirakura tagira agashinge na rugero yabahaye shinge na rugero batagira agakivugira Imana yarabavugiye ariko ibyo byose biteye abantu usuzugura Imana bantu bararenzwe bantu barariye barahaze bantu barabyibushe bararembekereye umugani wa rya jambo bantu barahonjose bibagiwe Imana yakoze abajyana genda bivovota barushya Mose ariko Mana mujye musengera abantu ba Mose bamurati waduhaye amazi kamumere nabi bagatora amabuye kujya kumutora Mose akiruka agasanga Uwiteka ati bwa bwoko bwawe hato bakantera amabuye hari yabuze gatoya Mana iti genda ubwire igitare kivamo amazi Mose agenda nk'umwana w'umuntu hanyura mu iryo tsina bwa ati mwa bwoko butagonda ijosi mwe mwari mazi uko gyewe na Aroni tubasha kubakurira amazi muri iki gitare Mana ati ubu imbaraga zanjye urazihaye nawe ntuzagerayo aragenda igitare kivamo amazi Imana ni nyembabazi nubwo ubikora mu manyanga inyungu urayibona nubwo ubikora mu manyanga irakureye kugatambuka ariko byose izabiguhanira kubikurikirana Imana idufashe igihe kigeze bageze iwabo Imana ibwira Mose ati Mose zamuka kuri ya misozi ya Tabora maze ugende kuri ya Pisiga urebe igihugu cy'Ikanani ukirebe ukitegere kirebe utazagenda uvuga ngo nta gihugu gihari Mose arazamuka agenda akitegereza avuga ngo yongo mbega igihugu cyiza ngo wite ngo nyemera akanya gato ngo ngereye amubwira ngo ntiwongere kumbwira iryo jambo amubwira ngo ahubwo manuka ugende utegure umugaragu wa Yesu utegure Yosuwa asigare mu cyimbo cyawe hanyuma nurangiza uzamuke ku musozi upfire kuko utagaragaje kwera kwanjye hagati y'ubwoko bwa Isirayeli araza ategura Yosuwa
ubwira ko ari Uwiteka yatoranije kugira ngo azageze igihugu ubwoko mu gihugu cy'isezerano yangije abwira Abisirayeli ababwira amakuru ababwira uko bahagutse mu gihugu ababwira amasezerano yose Imana yabasezeranije ababwira ibyo Imana yagiye ikora ababwira uko yabagaburiye bakarya bagahaga ababwira ukuntu imyenda itabasaziyeho ababwira ukuntu yabanye nabo ukuntu igicu cyabagendaga imbere aho ibabwira uko yabahaye amazi arababwira ati maze none mugiye kujya mu gihugu rero Uwiteka yabasezeranije ariko muramenye nimukigeramo muzirinde kurya mugahaga mukibaga ararahiye bati ntabwo tuzabikora Mose amaze kubikora arazamuka arapfa amaze gupfa ubwoko bwa Isirayeli akanya gatoya akimara kuhava akanya gato baba baribagiwe Imana idufashe baba baribagiwe mbereho gato ngo bageze mu gihugu cy'i Mowabu bari bamaze gukora ibintu bikomeye cyane ku mwami w'i Bashani maze ngo barambuka bageze i Mowabu mwami w'i Mowabu abibonye ngo agire ubwoba yumvise amateka y'ibyo bakoze avuga ati igihugu kigizima gije igihugu cyanjye nzabasha ko numvise imbaraga zabo n'ukuntu Imana yayo ibana nabo ahamagara Baraki ngo azabavume baramu ngo araza baramu ngo amaze kuhagera agiye kubavuma ngo abitegeye yajya kubavuma akabasabira umugisha akamujya ku yindi mpera yabitegera yajya kubavuma akabasabira umugisha baracyararakara aramubwira ati baramuwe ibyo ukora ni ibiki avuga ati ubwoko nawe ntiwabushobora ubwoko butuye ukwa ubwoko muri bo nta bugoryi burimo muri bo nta bupfumu nta kuragusa ahubwo Imana yabo iri hagati muri bo niyibajyana kandi ibunze hagati muri bo meze nk'intare haleluya iyi ngore iri bunze hagati y'ibyana byayo avuga ngo ninde wayivumba bambaye ikirezi ntamenya ko kera ntamenya ko kera kanya gatoya barakumva agira inama Baraki ambwira ati buriya bwoko ntabwo wabushobora kugira ngo ubushobora ahubwo kamugira inama amugira inama mbi y'ubugome ambwira ati buriya bwoko kugira ngo ubushobora icya mbere Imana yayo hagati muri bo kugira ngo bashobore rero ambika abakobwa babo ubusa hanyuma bajye basura abahungu babo niba basura bakagirana ubucuti nibagenda abakobwa bambaye ubusa bazababarikira hanyuma basambane nabo hanyuma n'abahungu bawe kandi bagende bajye bararika abakobwa babo haleluya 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 turi baburone ari ikinyarwanda umuntu ajye burikavuga hanyuma arabwira ngo nabo bazabararikira basambane nabo avuga ngo nibabigenza batyo Imana yabo izabavamo izava hagati muri bo uzajya wabavuma bazavumika hari ibintu ndi kubona ariko intego ni ukugira ngo Imana y'ubu bwoko ibuvemo bajye bavumika Imana neza byakire gutyo bitabo bigorana gusobanura n'igitabo cya Danieli n'igitabo cya Yohana mpamvu Yohana yacyanditse ndavuga Imana neza ariko kirwa kipatimo Danieli nawe yari Babuloni Imana idufashe barambuka Imana igenda ibica hagera abagabo babiri gusa Yosuwa na Kalebu kuko ngo nabo bari bafite undi mutima nababwiye ngo ubu bwoko buhora ari buke ni buke nubwo uzi ko abantu bose bapfuye hari ubwoko buke nubwo ubona wirenze ibyo ukaba uzi ko bose ariko bameze hari ubwoko buke nubwo ubikorera mu murimo kawuzi ko bose bayikora hari ubwoko buke nubwo wigize ruharwa hari ubwoko buke barahari hari itorero rimwe nuba ari igisarudi niryo marayika aritumaho Yohana yaramubwiye ngo ubabwire ngo ufite amazina make batanduje imyambaro ya bahora ari bake maze kubwira ko mu ijuru si ikivange si ikivunge muri umwe yaravuze ngo abagezeho baragwiriye n'abandi bari mu nzira nubona bananiwe uzagira ngo bose bananiwe nubona uri kumwe na mugenzi we wagushije ukagira ngo bose baraguye ariko hari ubwoko buke burahari kandi buzagerayo byanga byakunda buzagerayo Yesu ashimwe cyane ari nkubwiye ngo buzagerayo basoza mu bavuyeyo hagezeyo abagabo babiri Yosuwa na Kalebu nibo bonyine bagezeyo ariko bagerayo hari ubwoko buzagerayo hari umubare uzagerayo
hari umubare uzagerayo kandi inzira banyuramo ntabwo ari kaburimbo. Mwaravuze ngo ni mu misozi, ngo ni mu mataba, wakanda aho hose niko harusha umutima. Ariko njye asaba Uwiteka kugira ngo afashe, mvuga ngo Uwiteka ntatinda kunyumva, bwoko burahari, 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 ni bake ariko barahari. Cyampa muri abo bake ukabamo, cyampa muri abo bake nkabamo, cyampa muri abo bake tukabamo. Yesu ashimwe, Yesu ashimwe cyane. Yesu na Karebu bagerayo, bagezeyo bagira gahunda yo kugabana imisozi, barayigabana barayigabana, haza gusigara Heburoni. Icyo gihe ngo hari hakomeye cyane, bahitaga Kiriyataruba, hari hakomeye ngo hari abanaki bakomeye ngo b'intwari. Tagira ngo kujya mu ijuru biroroshye, kuko uzi umugabo avuye witwa Satani arahazi, azi ubwiza bwaho, ntabwo azapfa kukorohera. Rero ni ukurwana. Iyo mpamvu umuririmbyi aririmbye avuga ngo uwabatinyutse ibyago byose naza akurikira umwami Yesu, avuga ngo bene uwo nguwo nta cyamurekesha iyo migambi yahisemo yo kujya mu ijuru, avuga ngo bazi be bose ntabwo bamugarura. Haleluya. Nashoje avuga ngo iki? Nashoje avuga ngo habe wa bwoba we, nimunyihorere, namaramaje pe kujya mu ijuru. Mani irashaka iki? Shaka uko mumara amasa, shaka uko tumara amasa, batangarize ntabwo inzira tunyuramo ari kaburimbo. Ni mumahwa, ni mumifatangwe, ni mumunyobo y'imirajuru, ni hagati y'inyamaswa zihuma, naho tunyura ariko duca muri iyo nzira tugibwa. Haleluya. Murinzi wa 200 arimo aravuga izo ntwari za Yesu ngo zanyuze mu mibabaro ngo zizamukirayo, avuga ngo ubu ngubu zigose intebe y'Imana zirimo ziramusingiza, avuga ngo mwami nanjye ufashe kugira ngo nyure aho abo ngabo banyuze. Yesu ashimwe cyane. Ndagira ngo mureke duharamagara, ariko nari nshatse kuganira n'umuntu uri muri ibi bintu abyiyitira kandi atabirimo neza. Imana irimo kwandika abaye. Gira umwete wiyandikishe, gira umwete wiyandikishe. Turimo kwiyandikisha Shanta. Ejo bundi numvise umwe kanganiriza ambwira ko ikintu cyose kigira imbarutso. Menya ko kigira imbarutso. Nibuka ko Bibiliya ivuga ngo yewe Yerusalemu, yewe Betelehemu, nawe nturi mutoya, ngo kuko muri wowe niho umwami azavukira. Hanyuma igihe kiraba bigira imbarutso. Rero Kayizari Ogiste ariko ku butegetsi arategerwa ati no, ubu rero umuntu wese agombe kujya iwabo ajye kwibaruza, hariya ngo yari yibungenze ari hafi kubyara. Umuntu wese ajye iwabo, ajye kwibaruza. Tegeko risharirira abantu nk'uko risharirira ubungubu, rirasharirira abatariko bakatariko umwami nawe ari mu biki, Kayizari ari mu biki. Ubwo ari kuvuga ngo niba umuntu wese ajye kuyivuka, niba iwacu kavukira, niba ari ku gikongoro, ubwo ngomba kujya ku gikongoro. Uw'ibyumba akajya ibyumba, uwa rusuma akajya rusuma. Umuntu wese agomba kujya iwabo kwibaruza. Nubu igihe cyo kwibaruza cyageze, nushaka wibaruze ngo bajya kwibaruza. Abantu barivovota, ariko bakivovota bajyana intama kujya kugurisha ngo babone amatike, bakivovota bashora ibimasa ngo babone amatike kubajyana ku ivuko. Nubu wivovota ariko ujya kwibaruza. Murabyumva? Mariya nawe nubwo yarimo yerera ari hafi kubyara, ariko yari ngombwa ko ajya i Betelehemu. Aragenda agezeyo, intege nkeze umubyeyi ugeje hariya, nawe murabyumva. Ahageze asanga amacumbi yose yaruzuye, asanga nta hantu yabona icumbi. Ajya mu kiraro cy'inka, igihe nacyo cyari kigeze, igihe cyo kubyara kiba kirageze. Abamubyariye mu kiraro cy'inka bamushyize mu muvure w'inka, hanyuma amakuru ijuru rirayatanga. Haleluya. Ijuru rirayatanga, ndirimbo iraririmbwa, bavuga ngo mu ijuru icyubahiro kibi cy'Imana n'amahoro abo mu Imana yishimira, avuga ngo umucunguzi yatuvukiye. Yesu ashimwe cyane. Hari abantu b'abahanga iby'inyenyeri bari barabimenye mbere, baza kurikira inyenyeri, inyenyeri irabazana irabazana, bati rero iby'umwami barizwa ibwami, bakatira kwa Herode. Bageze kwa Herode, Herode ati mwami yavukiye hehe? Undi ngo arikanga, ariko ngo bajya mu byanditswe basanga hanze ngo yewe Betelehemu, ntabwo uri muto muri bo niho umwami azavukira. Haleluya. Avuga ati genzi ko azavukira i Betelehemu. Bajya i Betelehemu. Nari nkubwiye ngo ikintu cyose kigira imbarutso. Birumva bake? Turi kumwe? Nari mbabwiye ko ikintu cyose kigira imbarutso. Niyo wasanga hari imbarutso y'iki? Ubu iyi ni imbarutso! Yesu ashimwe cyane.
hanyuma reka twigarukire abisirayeli bageze mu gihugu bakibayemo bamaze kukibamo barariye barahaze bararembekeraye baguwe neza kanya gato bibagirwa imana imana ibirebye irababara imana ibirebye icura intimba niwa yesaya yaririmbye avuga ngo reka ndirimbire umukunzi wanjye indirimbo y'uzaba wibwe avuga uko yaruhingiye avuga uko yarutabiriye avuga ko yarufumbiye avuga ko yateye mu mbuto nziza ariringira ko rizera imbuto nziza none rweza indibu avuga ngo nimunkize jyewe n'uruzabibu rwanjye cyo nari gukora ni iki nkaba ntaragikoze avuga ngo abo ni bande ni abayuda n'abisirayeli abo nabiringiyemo ko baziyera imbuto nziza none nabasanzemo gukiranirwa nabasanzemo imanza zibera nabasanzemo uburiganya nabasanzemo urugomo none nimunshire urubanza icyo nari gukora ntakoze ni iki imana itakoze ukuntu yakurwaniriye ukuntu yakureze ukuntu wasigaye uri impfubyi imana ikakurera imana ikaguhagararaho ukanyura mu butayu bukomeye imana ikaguhagararaho imana ikaguha izina utagiraga izina imana ikakubera umuhoza imana ikaguhoza imana ikagushibura ugashibuka ukaba ufite amashami uyu munsi none ko wituye imana kuyicumuraho no kuyihemukira none ko wituye imana kuyigomera none ko wituye imana kuyisuzugura icyo yari gukora itakoze n'iki imana iraganya imana irababara agira ngo babwire ngo ni uyu munsi imana ifite umubabaro mwinshi itewe n'abanyarwanda ntabwo ndi bujye mu mahanga kuko ntabwo ndiho ndi ni mu rwanda bani babajwe n'abanyarwanda umunyarwanda ku wundi umwe ku wundi umwe ku wundi tugirira neza idukura mu guterekera no kubandwa ibyo uriya muvandimwe yavugaga ndatuza ridushyira mu nzu yayo turaririmba turanezerwa none tuyituye kuririmba dusambana none tuyituye kuririmba dufite abagore bageretse ku bandi none tuyituye gukora imirimo turi abanyamanyanga dutukishije izina ry'Uwiteka none birangiye isirayeli baha ikibindi kigabana bose haleluya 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 mana idufashe ishaka ngarukire hano itekerezeho reba iminsi yawe ya kera uziyo tugeze kuri icyo cyanditswe ngo iyo nibutse iminsi ya kera ngo gakebuke imirimo yawe ngo nkibwira ibyo wakoze ngo nkurambure amaboko abandi bakagira ngo ni no kurambura gutya ni ukwitura ituro tekerezeho reba icyo umariye imana uyu munsi reba icyo uri gukorera imana reba ibintu wayituye ubugome biravuga ngo ukora icyaha wese abagomye kubera ko icyaha ari bwo bugome nivuga ngo uri umugome ntabwo nza kuba mbese abanyarwanda baragomye uyu munsi imana yagakwiye kubibarizwa iwacu mu rwanda dushingiye ku mirimo yakoreye abanyarwanda tutagiye mu bagane n'abanyakenya n'abaki imana yagahawe icyubahiro ku bwacu imana yagasingijwe ku bwacu ko nasomye ijambo ry'imana mu gitabo cy'umuhanuzi Ezekiyeli ibice 20 umurongo wa 30 avuga ngo nashatse umuntu wo muri bo wahagara imbere yanjye mu cyongo asa n'inkike ngo ariko naramubuze ahera hejuru kuri 25 avuga mu bahanuzi ko yabuze umuntu aza mu batambyi yabuze umuntu araza mu bikomangoma ngo yabuze umuntu ngo ni mu baturage ahagara imbere yayo mu cyongo asa n'inkike yaramubuze avuga ngo nicyo gituma uburakari bwanjye rero ubagaruyeho ibyo bagenzeze yabikanyereza ku mitwe yabo mwana idufashe mwana itugirire neza cyase kuganira n'umuntu uri gukora ibyaha ari mu nzu y'imana cyase kuganira umuntu uri gukora ibyaha kandi yaramenye ukuri bibiri iravuga urwandiko rw'abahebura 10:26 havuga ngo kuko iyo umuntu akora ibyaha mwana yaramaze kumenya ukuri avuga ngo nta kindi gitambo kiba gisigaye uretse gutegerezanya ubwoba umujinya uzatera ukarya abanzi b'imana ukora ibyaha ubizi ubikora bigira nkana abantu ngo babaye abasitari mu byaha bitumye isirayeli iyongobezwa
tumye ikibindi kigaba mu mahanga, ikibindi kigabana bose. Eh, Israeli irambabaje, sigaye igabana bose. Imana idufashe, Imana itugirire neza. Ndashaka kuganira n'umuntu wagiye ukubiri n'ubushake bw'Imana. Ndashaka kuganira n'umuntu Imana yagiriye neza ikaba imvo n'imvano y'ugucumura ku Uwiteka. Bibiliya yavuze ngo Ezekiyeli yavuze ngo igihugu nikincumura, maze nanjye nkarambura ukuboko ngakuraho urwishingikirizo rw'umutsima. Avuga ngo nubwo haba harimo aba bagabo batatu, Nowa na Yobu nande a Daniel avuga ngo abo bagabo bakize ubwabo bugingo gusa kandi nkabarimbura. Yaba ngo ubwire ngo Yohana arabivuga avuga ngo bana bato ntihakagire ubashuka, ukiranuka niwe mukiranutsi, ntuzandebere mu makanzu yera, ntuzandebere ku musaraba uraha, ukiranuka niwe mukiranutsi, nta kindi kirenga. Bazagushuke bazakubeshya, ukiranuka niwe mukiranutsi. Avuga ngo abo bagabo batatu nta wundi barokora, bakize ubwabo bugingo gusa. Nongere ngutangarize ko ngo bajyanaga i Babuloni n'abakiranutsi bagiyeyo, abakiranutsi bagiyeyo. Ni ukuri bakuwe i Buyuda bajyanwa i Babuloni, ariko ijisho ry'Imana ryababayeho. Yesu ashimwe. Ijisho ry'Imana ryari bariho, hari abantu bari bajyanye umutungo utimukanwa bitwa ba Daniyeli, barabutwara haba mu gikari bwami neza mu nzi bwami. We ntabwo yabanye na Ezekiyeli, yari mu nzi bwami. Ariko hagiye hagera avuga ati ntabwo nziyandurisha byo kurya by'ibwami cyangwa vino mwami yanywa. Mugira ngo icyatumye ajugunywa mu rwobo rw'intare se ntizimurye no kubera iki? Ni ikintu yakoze kigerayo, yagambiriye ko ataziyandurisha ibyo kurya by'ibwami. Icyo ni cyo cyatumye ingoma zose uko ari enye zimusimburanaho zose zigasoza azemeje. Niwe mugabo nabonye wemeje Nebukadinezari, yemeza umuhungu we, yemeza Abamedi n'Abaperesi, arabemeza, yemeza Kuro. Ariko Mana Daniyeli ndamukunda we, buriya mu bintu Daniyeli yakoze nababwiye ngo kubw'umurimo w'Imana mfite abantu yabitse. Buriya Daniyeli ngo mu bintu yakoraga i Babuloni, ikintu yakoraga gikomeye ni ukuburizaho imigambi mibisha bateguraga Abayuda, akayiburizaho. Yesu ashe, Mana yavuze ngo abo bagabo nubwo baba muri icyo gihugu kimeze gityo bakize ubwabo bugingo gusa, nta wundi barokora. Bagira ngo ubwire ngo ubugingo ni gatozi ku muntu. Uyu munsi ushaka ukiranuke, ntudakiranuka birakureba. Hari abandi bamaramaje, bemeye kunyura mu nzira mbi zose, bemeye kunyura mu mifatangwe, bemeye guhinduka igitusi, ariko bagakiranuka kugeza ubwo basoza urugendo. Cyane ko nabonye iyi nzira. Pawulo yaravuze ngo mugere ikirenge mu cyanjye nk'uko nanjye nakigeze mu cya Kristo. Yapfuye ate? Muzi ko yapfuye se? Bamuciye igihanga, bashyinguye umubiri igihanga, sinzi iyo Nero yakijya. Yarageze mu kirenge mu cya shebuja, bamanitse ku giti. None uwo muzi ko ari muri kaburimbo, ngo tukanyura muri kaburimbo haza akantu kadakwiye n'umuyaga, ugasanga abantu bandavuye, ugasanga abantu bahemutse, ugasanga abantu baramira ibyaha bunguri. Ariko nagira ngo babwire ngo ukiranuka niwe mukiranutsi. Mbere y'Imana nta ruswa, mbere y'Imana nta kiboneza mvugo, mbere y'Imana nta magambo. Pawulo abwira ngo iki Abakorinto? Ababwira ngo ninzi wanyu, ntabwo nzita ku magambo y'abishasharika, ahubwo nzareba imirimo yanyu, kubera ko ubwami bwo mu ijuru ntabwo ari ubw'amagambo. Ubwami bw'Imana ni ubwo gukiranuka, ubwami bw'Imana ni ubw'amahoro, ubwami bw'Imana ni ubwo kwishimira mu Mwuka. Haleluya. Ubwo ntabwo nzita ku magambo y'abishasharika. Ntabwo Imana izita kuri ibindi kuvuga umuntu wese yabivuga. Ntabwo izita ku baririmbyi beza cyane baririmba nkunda, ntabwo izabyitaho. Uzi ko ibyo Satani atatubuza kubikora, ntatubuza kubikora. Ikintu arwanaho ni imbuto. Databuja navuga ati abo bose muzabamenyera. Imana neza, ntabwo ari
uka hano uri nyenyeri zikagwe. Haleluya. Zabamenyera kumbuto. Imbuto. Zabamenyera kumbuto. Zabamenyera kumbuto. Si ikibazo, si ikibazo. Si ikibazo bintu byarakomeye ubu ngubu. Abantu basigaye bapimira gakiza ku bintu. Bana yaguha ibintu wagiye gusengeka kurundaho kajya ngo ariko gukiranuka reka da ibyo nibyinaha kimenyimenye ntabyo tuzajyana. Yari nabiguhaye ngo bigufashe ku murimo, ntabwo yari biguhaye ngo bigufashe kugwa. Kandi ibi namugayo basogokuruza bacu Adamu na Eva bamaze gucumura Imana ibahamagaye isanga bihishe. Bavuze ati ndababwiye ko mwihishe. Ninde wabwiye ko mwambaye ubusa ati twasanze twambaye ubusa. Ninde wabwiye. Mwariye kuri cya giti. Mugabo ati ni wa mugore. Ati Eva bite ati ni ya nzoka. Yari inzigera ku nzoka irindiye ko bari abagabo bihana uriya mugabo n'uriya mugore. Ariko nta wigeze wihana. Mani dufashe. Mani tugirire neza. Ganira n'umutima wawe. Reba inzira zigoramye. Nurangiza zigorore. Torero rigiye gutaha. Torero rigiye kuva inaha. Torero rigiye kuva ino. Kandi nyirabyara batarihamagara. Ntumwe ye yubaha cyane yitwa urupfu yaza. Uri he uhagaze he? Umeranye ute n'Imana. Yakurinze ikaguha byose dayo we. Ikakwagura. Ikaguha izina utagiraga izina. Ikaguha ishusho utagiraga ishusho. Mubanye mute, mumeranye mute. Mana ifitanye amakimbirane n'abantu ba. Mana ifite amakimbirane n'abo yari yarahaye umugisha. None Satani yabashutse ko gusubizwa egari gukiranuka barakubeshye. Kandi ibintu utabicunze neza byakuyobye. Zaro iyo umaze igihe usenga, hanyuma ikintu wasengeraga ugahita ukibona, hita wumva uri umukiranutsi. Ndabeshya. Ariko siko bimeze. Siko bimeze. Umukene ntiyajya mu ijuru. Kandi nasomye ijambo ry'Imana nsanga abantu bagiye ba Lazaro bifuzaga byibuze tuvungukira tuvuye ku meza y'umwana. Ariko ngo bari buzuye ubuntu bw'Imana, bari buzuye gukiranuka. Imana ibasezerera amahoro hagenda ajya mu gituza cya Aburahamu. Imana idufashe kandi tugirire neza. Ubanye ute n'Imana. Yaguteye iteka. Ukura ahantu wari uri hakomeye. Akuvuga ngo ntacyo uzimarira. Agushota bati nk'iki cyasigariye iki. Turutwa n'inda yavuye mu rutandatwa na runaka wagiye iyo runaka asigara ukagenda. Ko Imana iguhagararaho. Imana irakubakira iguha urugo rw'akazi keza iguha izina. Ariko mwatandukanyijwe n'iby'Imana yaguhaye. Geza ahantu ubungubu umugabo atakinyurwa n'umugore we. Ngo hari umugore wo kuzindukana n'umugore wo gukorana. Hari umugore umuntu yafatana urugendo n'uwatafatana urugendo. Abagore nabo ngo hari abana batoya sinzi uko bafite izina baryita ry'ubupagani ntaryo mvuze. Ku buryo umugabo atagihagije ashaka undi ku ruhande. Geze mu rwego rurenze ruteye ubwoba. Ubwami bw'isi bumaze gutegura neza. Abantu bakagura imashini zibahagarara mu cyimbo cy'abagabo. Sambanye bw'indenga kamere. Umuntu aba ari mu Rwanda agasambana n'uri muri Amerika. Birarenze bigeze ku rwego. Umuntu ari gusezerana n'ingona. Witwa akahagarira Imana akabiha umugisha. Geze ku rwego. Umuntu asambana n'inyamaswa. Geze ku rwego. Kuva kuri umuhungu ngo bitakiri ihame. Mwanya wose wagenda ukajya mu ruganda bakaguhindura ukaza uri umukobwa. Isigeze ahaga. Ushaka wiyarure. Hunga udapfa. Akaga kazi isi. Ntabwo izaceceka. Igeze ahantu. Giye guhaguruka ku ntebe y'imbabazi. Igeze ahantu. Bigeze aha. Mana irababaye ku rwego rurenze. Umuntu ahagara akavuga ijambo ry'Imana ari umurozi, ahagara ari umusambanyi, ari umwicanyi, ari umugambanyi. Bikavuga ngo biruhirize iki gushyira amategeko yanjye mu kanwa ka. Ugiye gusenga Imana. Imana iguteye iteka iguhaye akazi. Ugeze mu kazi urahemutse urandavuye. Imana iguteye iteka iguhaye urugo. Ugeze mu rugo urandavuye. Mugabo nta kikunyuze urashaka undi.
shaka umwana mutoya mugore mugabo nta kinyuzwe ngo ashaka umwana uhiye ha mukobwa ubu ntukimenye umukobwa ngo umenye n'umugore bose bambaye ubusa bantu bararenzwe ku rwego bantu basigaye bagenda bagenda meya mu rundi yavuze ngo nukugenda meya genda ubusa shaka kubimenya uzajye mu bukwe uzamenya umurokore n'ukubeshwa bambaye ubusa satsi barayitwitse izaguhira ku mutwe bambaye ubusa bana imibiri yabo ntibanyuze baritwitse barihishije herukana n'umuntu ari igikaraza ugasanga noneho wagira ngo ni umuzungu waguteye ubwo umukecuru ungana nanjye ari kukwambara kandi ukagera aha bari nabonye bambaye twa tuntu tw'imbere nibwo naje mu modoka mbona umukobwa wambaye aka ntabwo ntarekera ibintu iri kimwe akabyara babuntu rw'imbere rw'ubukabutura bugera aha ngaha nibwo basigaye bambara bakajya mu muhanda abandi basigaye bagurishwa yaguritse muri deshiri bakayigura amafaranga menshi muzi umurenga uri mu rwanda mbere y'ibihumbi bibiri abantu bari mu bugesera murabizi heza imyaka hera ibintu byitwa ibijumba bantu baragenda babyita amazina babyita za rugabire babyita bisetsambwa babyita amazina menshi musaza umwe aratubwira ngo ntimubone uyu murengwe ngo muzitege ikizawukurikira ibihumbi bibiri kubisemo haza ikintu cyitwa inzara inzara irabica abantu bajyaga bazi no gufunguza bamwe bakaza nabo mu mujyi wa kigali bakaza biyita abanyabugesera nyuma yaho bongeye kubihinga imana itwibutse itugendereye barabitera birongera babyita ngo garuka twiyunge muzi umurengo uri mu banyarwanda muzi umurengo uri mu bantu umuntu arajya mu iduka akagura umwenda washabaguritse icyocero niko nabyita amapantaro acitse aha none nabonye n'ibipira icitse imeze itya ugasanga umuntu w'umugore w'umubyeyi nibyo yambaye usanga yambaye akantu kagakora k'agapira abandi nabo ngo babonye akita ubu ngubu ngo bajya muri siporo bakabona ko bagacokamo uburyo bwarabonetse murengo wica nk'inzara tujye gusenga imana nanjye kukubwira ngo imana ifatanye urubanza nabo yagiriye neza uririrwa mwitera hejuru ni ukuri pe yarabikoze yarabigukoreye nanjye yarabinkoreye yarabikoze turayishimira ariko se nyuma yo kubikora ndinde imbere yayo nyuma yo kubikora urinde umuntu wese azi uko yaje muri uyu mujyi wa kigali kandi si uyu mujyi wonyine no mu nkengero zayo burya nta buzima bwari buhari ntazagire ukwirarira none abantu bamaze gutekana bashize impumu ibagiye icyabirukankanaga ubonye ubuzima wituye imana kuyisuzugura iguhaye izina uyituye kuyisuzugura ikurinze urupfu wituye kuyisuzugura ikurinze gereza wituye kuyisuzugura ikurinze kugenda mu muhanda wikoreye ingutiya wituye kuyisuzugura tujya gusenga imana ganira n'umutima wawe aho navuze naho ntavuze nzi ko umwuka wera ahari kandi yakuganirije hanyuma nurangiza uhitemo ubwire yesu ngo yesu ndaje umbabarire nararorongotanye narapfuye naraguhemukiye narakubabaje ariko mbabarira mubeho ubeze mu mikorere yabo ubeze mu migenzereze yabo ubareze buri wese mwami mu izina rya yesu abateshutse mu nshingano abateshutse mwami mu buryo bumwe cyangwa ubundi babasezere ku bantu bawe mu izina rya yesu muririmbye ati ntabwo ngutunganiye mwami mfite intege nkeya mu mutima aravuga ngo ndakubona ntimukiza ngo nanjye mbabarirwe ibyaha bantu bawe bari imbere yawe umuntu wese aza ahari ibizinga ariko baje kumeshe maraso yawe kristo wavuye yongereyeze buri wese mu izina rya yesu ukureho kurorongotana ku bwoko bwawe kureho ingeso zose mbi kureho byamanza ukureho bwibone ukureho umujinya ukureho ubushura ukureho intonganya ukure imoko mu mutima y'ubwoko bwawe mu
kuruhande rwe agirirwe neza n'Imana. Urakoze mukunzi wacu, ntabwo wishimira ko abantu barimbuka, ahubwo ushaka ko buri wese yihana kugira ngo ahabwe ubugingo buhoraho. Urimo wakoze ku musaraba Golgotha, intego kwari ukugira ngo buri wese ahabwe ubugingo buhoraho. Harya amajoro waraye kwari ukugira ngo abantu bakizwe, harya iya ndaro waraye Mwami Yesu Kristo kwari ukugira ngo tubone ubugingo mu izina ryera rya Yesu. Niyo mpamvu bwoko bwawe bwongeye kukwikubita imbere. Ubabarire buri wese abakoze abanyanga mu buryo bumwe cyangwa ubundi, babasizezi babeho mu izina rya Yesu. Abiringiye ibiheko kuruta uko biringira Imana, abo bababarire kandi bajugunye kure ibyo bigirwamana bimitse mu izina ryera rya Yesu. Babarira bakuru n'abato, babarira umuntu wese mu rwego rwe mu izina rya Yesu. Babarira ibyaha byo mu ngo, babarira ibyaha byo mu nshingano mu izina ryera rya Yesu. Buri wese n'umweze, buri wese n'umutunganye. Urakoze Mwami, tugushimiye kuri Imana itinda kurakara, uri Imana yibuza kugira nabi, ufite kugira neza kwishima ukuboko kwawe. Turagushimiye ko imbabazi zawe ziruta urubanza zikarwishima hejuru. Ushimwe kubyumvise kandi kubabariye buri wese. Turagushimiye, icyubahiro n'ikibi cyawe none n'iteka ryose mu izina ryera rya Yesu Kristo. Amen.